Amazina yanjye nitwa Muguri Wera Egidia. Yesu yangiriye neza nyuma y'imyaka 15 ampirinda izina rya gatatu. Uyu munsi nitwa Mama Hirwa. Haleluya, haleluya! Imana yacu nishimwe. Egidia ni umukobwa wavutse nk'abandi bana, avukira mu rugo rw'ababyeyi bombi, abyuvukira mu muryango. Ariko igihe kigeze bitewe n'ibyabaye mu gihugu cyacu, bitewe n'amateka yabaye mu gihugu cyacu. Yacya genocide ababyeyi banje bitaba Imana, bamaze kwitaba Imana, ni wacu burabyumva nyine harasenyutse. Ntabwo rero byanyoroheye genocide irangiye, nisanze ndi mu miryango, ntangira gucumbika hirya no hino, kuko urumva iwacu ntihari hagihari. Nkaba mu rugo rumwe, urumva nari umwana w'umukobwa w'imyaka mikeya, utangiye gupfundura amabere. Ayowe, ariko dufite Imana irera igakuza. Mba mu miryango itandukanye, uyu munsi nkabaha nkahamara iminsi mike, bakanyirukana nkajya ahandi naho bakanyirukana. Ayiwe, dufite Imana itabara abayo. Ntabwo nari nzi ko Egidia w'uyu munsi nakabaye ngejeje imyaka n'urugendo ukuntu rwari rukazi. Imana ishimwe. Data wo mu ijuru rero abana nanjye arandengera, nkacumbika ahantu nagera mu rugo rw'umuntu nkahamara iminsi mike, yakambwira ati kudataha. Ase yarambwiraga ngo ntahehe, ariko dufite Imana. Mba mu itorero mbura ahantu ho kuba, ndi umuririmbyi tugasohoka, amateraniro arangiye nkibaza ahantu noneho ndi butahe, kandi nari mfite iwacu. Mba ubwo buzima rero umuryango wa nyuma nicayemo barampamagaye, umugore n'umugabo baranyicaza barambwira ngo twagira ngo tukubwire ko ugiye kugenda. Ndababwira ngo noneho ndajya hehe, nyamara iwacu nabo bari bahazi, bari banabizi neza ko batagihari, bari bazi ko nta n'inzu wenda basi bambwira ati tuzajya tugufasha ariko uyirimo. Umugore aravuga ngo we nutagenda njye ndagenda. Mwa bagore mwe nimba muteye gutya Imana ibababarire. Ibyo uzajya ubona udashoboye gukora, umutware wawe akakubwira ngo ndashaka gukora gutya, ujye umutega amatwi. Nimba utanabishoboye mugira inama y'ukundi byagenda. Ndakeka uriya mudamu wavuze ngo Egidia natagenda waragenda, uyu munsi yabona ibi ngibi aravuga ngo Imana imbabarire, muramenye mutazamera nk'uriya mudamu. Gira umutware wawe inama umubwire ngo ndabona uriya mwana cyangwa ndabona uyu muntu uri mu rugo rwacu, ndabona twamukodeshereza, ndabona twamushyigikira, ndabona byagenda gutya. Ariko gutinyuka ukabivuga yumva, akavuga ngo nutagenda genda, hanyuma uyu munsi Egidia akaba hari, muramenye. Nimba uzi ko witwaye gutya Imana ikubabarire, nimba uzi ko hari imfubyi wacumbikiye ugatinyuka ukatuza akanwa kawe ukavuga ngo sohoka n'udasohoka ndagenda, Imana ikubabarire, kuko Imana niyo mpamvu ivuga ngo ni se w'imfubyi. Nahasize imyenda yanjye njya gucumbika mu rundi rugo rw'inyuma yaho bari abapangaye babo, naho mpamara iminsi mike. Ariko mbere yaho yuko njya muri urwo rugo, nicaranye muri urwo rugo bakimbwira kugenda, narebye inyuma hose nsanga mu cyaro cy'iwacu, nsanga ahantu hose nagombaga kujya narahabaye, bona nta handi hantu nanone mfiteho kujya. Ndangije nicara ku muhanda, ndicara umutima urambwira ngo genda wicare muri urwo rutoki, nicaramo umutima urambwira hariwe. Haleluya! Nuterwa ubwoba n'ubuzima urimo, hari igihe ureba byagucanze ukabona ntaho byaturuka, ariko humura mu ijuru hari Imana. Twe duturiye kuri kaburimbo winagemo, kuko urajya hese, urajya he? Ariko mu gihe nkica nyumvira ijwi rimbwira ngo wijugunye, umwuka w'Imana yakabyara arambwira ngo haracyari ibyiringiro, Imana yatumye utagwa hariya, Imana yakunyujije hariya hose, n'uyu munsi yakongereka kurengera. Imana ishimwe. Uwo munsi nibwo nahise mpaguruka ndaza mva Iburasirazuba, niho mvuka, naje mu mujyi wa Kigali. Muzamu mfite imyaka mikeya, mfite imyaka 17 icyo gihe. Ahantu nashyikiye yari umudamu wo muri famiye yanjye, aranyakira, nawe mpageze yahise yirukana umukozi we yari afite, mpinduka umukozi we mu rugo kumesa. Urumva umuntu uvuye mu cyaro, sinari nzi nyine, urumva kumesera abana b'i Kigali uvuye mu cyaro, mujye mubihanganira ntabwo baba babizi. Ahubwo aho kumutuka no kumubwira nabo uzajya ubimwigisha, ntabwo aba abizi rega. Si umuntu uramubwira gukoropa akubura mu nzu ateye amazi, mujye mubihanganira mubibigishe, ntabwo baba babizi. Narahabaye iminsi irisunika, ndangije ndamubwira nti rero hari umuntu ngiye gusura, bambwiye
Mwene wacu uri Kanombe mu kigo cya gisirikare ngiye kumureba. Aranyemererwa umunsi hari ku cyumweru nkora imirimo yanjye yose nagombaga gukora ndangije njya kumureba hari nyuma ya saa sita ngiye kumureba ndamushaka ndamubura. Maze kumubura mpura n'umwana w'umuhungu. Reka mvuge ko icyo gihe ari umuhungu kuko yarakira umusore mutoya. Arangije amushaka ndakimubwira. Nawe aranshakira aramubura. Arangije aramperekeza arambwira ati reka twigendere. Twarasohotse ara mu kigo cya Kanombe turakomeza umuhanda nyicaza hanangurira gafanta kakoka ndakanywa. Dore ko nari mfite n'icyaka sinari bashe no kukigurira. Imana imuhe umugisha. Arangije rero aramperekeza arambwira ati nagukunze. Abimbwira amaze kwinywera ka gafanta. Aramperekeza turaza tugeze ku modoka aho twafatiraga imodoka icyo gihe aransezera arambwira ati rero kuwa kabiri uzagaruka aha hantu uze tuhahurire hanyuma unjyana huba. Ndamubwira nti ndabyemeye ampana amafaranga ndayatwara yitikizanzana. Ngeze mu rugo mbatekereza ibya rwa rugendo rwanjye hanyuma kuwa kabiri mbabwira ko mfite gahunda yo kujya guhura na wa muntu twahuye tugakundana bampa uruhushya kuwa kabiri ndangije njyayo. Ngiye kumureba rero namusanze hahandi twasezeranye kuko ndahamusanga. Aranyemerera rero tujyana hahandi nari nshumbitse. Tugezeyo baramwakiriye arababwira ngo Jidiana aramukunze ngo kandi ndashaka kubana nawe. Twamenyanye ku cyumweru nabwo ni nk'isaha imwe. Hanyuma birangiye nanjye ndavuga nanjye nagukunze. Bati hubwo ni ryari uzamutwara wagira ngo nabone ari narabarambiye. Nta no kubaza ati se uzasaba uzakwa se none se muzaturahe. Oya ahubwo baramubajije ngo uzamujyana ryari. Nawe arangije arababwira ngo ni kuwa gatandatu. Yahise asiga amafaranga yo kugura imyenda. Imyenda barayingurira urumva sinari nzi imyenda bataha niyo ariyo. Bangurira ibintu kuba ngo baragura ibintu byo mu rugo. Oya nje nashakaga banjyane. Ibyo kuvuga ngo ngiye gushaka ngo nzabyara ngo nzagira urugo rwiza ibyo ntibyandebaga icyo nashakaga ryari icumbi. Hanubwo nigeze mubaza ko afite iwabo cyangwa agira n'ababyeyi. Oya nje nashakaga icumbi vuga niyenda ngize Imana aho nahaba wenda we ntambwire ngo genda. Yaranjyanye. Kuwa gatandatu yaraje. Kuwa gatandatu araza aranjyana. Baramperekeza umwana w'umukobwa na wa mudamu n'umugabo we baranjyana twagiye mu Bugesera niho nashakiye. Nuko ako dufite Imana itabara bayo. Ntabwo Imana ireba ngo warabenze ngo bakurambagije igihe kirekire ngo ese ngo yaragiye ngo aragaruka. Oya akareka nyine kuko hari iyo Imana ishaka ko hari icyo uzaba cyo hari iby'ibanza kukunyuzamo. Kugira ngo icyuma gityare barabanza bakakinyuza mu muriro kigashyuha barangiza bakagihonda. Nanjye naragiye mba umugore rero ngezeyo mbana n'umutware mbona ibintu uko biri biraryoshye mbona nibura ndarya mbona iminsi iricumye ntawumbwira ngo genda. Ibyo gutwita byo sinabitekerezaga kuko iby'abana ntibyandebaga. Urumva icyo nashakaga ryari icumbi ryanjye. Ntabwo waba ufite ibibazo byawe rero ngo ujye gushakiraho n'ibindi. Oya numvaga ibibazo byanjye mfite ari ibyanjye bwite. Iminsi rero yari icumye mutware wanjye biza kuba ngombwa ko ajya mu kazi amara igihe kinini tutari kumwe mu rugo. Aza kugenda agaruka nyuma y'imyaka nk'itatu. Sigara mu rugo umugore nyine utazi nyine murabyumva ibindi. Imana ishimwe. Ariko naragiye ndakomeza ndasenga njya mu itorero mba umwadeperi kuko n'undi niyo ryari itorero ryanjye ariko ntibanyakira kuko nari narishingiye. Sha bajye bababarira abantu. Ntabwo nishingiye kuko nashakaga umugabo ahubwo nishingiye kuko nahungaga nashakaga aho kuba. Nta kuntu wambwira umwana w'imyaka 17 ya kiriya gihe cyanjye nashakiyemo kuko uyu munsi maze 25 nubatse. Fata 25 ntubare urebe uwo muntu w'icyo gihe. Ntabwo ari uko nashakaga umugabo ahubwo nishakiraga icumbi. Uriya mugabo Imana imuhe umugisha yarancumbikiye. Imuhe umugisha cyane. Imana ishimwe. Hanyuma rero ndangije umutware nyuma aza kugaruka ahageze arambwira ati rero umubyeyi mugore wera tujye noneho kwifuza kuko tugomba kubyara. Numva ibintu birakazi ntangira kubona abo twashakiye rimwe kuko bose bafite abana mbona nanjye ngomba kubyara.
umutware rero tujya kwa muganga dutangira urugendo rwo kwivuza turivuza tumaze kwivuza bakatubwira ko turi bazima nta kibazo dufite tuzabyara nkabona ntago byoroshye bigeze muri 2022 turi mu masengesho imana irangije iravuga ngo utanze abana babiri ubuhanuzi nibujya buza ntukajye uvuga ngo bura nubwa naka ni ufite ikigeragezo kiremere nawe hari icyawe ntago ubu wicaye aho udafite icyakuzanye nimba utaje gushima imana hari icyifuzo wazanye ubwo rero ubuhanuzi nibuza uhita ucakira ntukarebe ngo nubwa naka ukimaranye igihe oya uvuga ngo ni ibyanjye ubwo buhanuzi nubwanjye ntago nanjye narebye abamaze imyaka myinshi batabyara ahubwo ninjye nahise nireba ku kanya ndabwakira yuko imana impaye umwana rero turivuza batubwira ko turi bazima ariko kubyara biranga dukomeza urugendo nkajya ngira agahinda ko mu mutima akurumva ikintu nitekererezaga nibazaga umugabo aramutsanyirukanya aho nazajya ntago navuga ngo nabaga mbabajwe ngira ngo nuko nta mwana afite ahubwo nabaga nibaza aho nakigira imana ishimwe hanyuma rero umutware wanjye rimwe twicaye arambwira ati ndashaka ko tuganira nituganire arambwira ati ubu rero tugiye gutandukana numvise nguyeho ndamubwira ngo mbwiye ngo iki tugiye gutandukana ubwo urumva jye nahise nigarukira mu mubiri hehe iwacu ikabarondo nibaza none haho ndi buke nta nubwo ngira ngo nababajwe nuko nta mwana mfite ahubwo nari babajwe n'ahantu ngiye kujya hanyuma umutware arambwira ati rero urabona kubyara biranze ikiza nuko twatandukana nkije ukigendera nanjye ngasigara nkazashaka umugore nawe ukazashaka umugabo eh nagize ikintu gikomeye cyane kubyakira ntago byanyorohe nawe namwe murabyumva byari bikomeye ndongera musubirishamo ntumbwiye ngo ukimutwara aterega nyine no kugenda mane shimwe ariko data ni mwiza n'umugabo w'intware wita ku batagira shinge na rugero twaricaye rero mpakira imyenda kuyipakira ntago byoroshye nayishyiragamo nkavuga nti wenda wabona agiye kumbwira ngo ngaho bireke nkongera ngapakira we nkavuga nti noneho ndajyahe ndayipakira ku munsi buba burakeye iryo joro numvaga ritacya kugira ngo ameze niryamire kuko nibazaga aho ndi buke mu gitondo harakeye arambwira ati tugende ngo uherekeze yaramperekeje nagiye ku mudamu umwe wari inshuti yanjye dusengana ndamubwira ngo noneho kubaka biranze noneho nyine turatandukanye n'umugabo kuko nyine kubyara byanze ambere umugore mwiza w'umukristo arambwira ngo genda ariko uzakomere kandi ntuzave ku mana burani ku imana yabishatse ngahigendere ayiwe haleluya ariko dufite imana itabara bayo nimuhumuriza turengera dufite imana yita kubatagira shinge na rugero dufite imana ineri mpfubye kazi kuza dufite imana yita kubapfakazi dufite imana iyo ngiyo nyine waje gushaka uyu munsi uwo mugabo waje gushaka none ntumurekure aramerekeza rero turagenda tugera ku modoka tugera ku modoka ninjiramo aguma ku idirishya kajya mbwira ngo bye nanjye nkamubwira ngo bye nkavuga niba ndabona agiye kumbwira ngo ngahuvamo ajya mubwira nayo nkareba nkamureba cyane ngo ndekamwe ngo ngahururuka ariko ahari wendi yabimbwira urya munsi ibi ntago nari bujye ntango ubuhamya hanahagera nkahasimbuka ntago nyine yabimbwiye kuko iyi imana hari icyo ishaka kugukuramo hari ibindi kunyuzamo imana ishimwe hanyuma rero imodoka iruzura umutware wanjye dusezeranaho arambwira ati rero urabeho aheza ni mwijuru imana nibishaka tuzongera tubonane nta telefoni zabagaho icyo gihe twe tumaze imyaka itanu tubana naragiye tugeze mu nzira urumva abandi bagenda baganira ntago nari buganire kuko nari mfite agahinda mu mutima wa mudamu wari waramukingiye yari yaramaze gupfa ntago nari busubire kugishusha aho yari yarankuye nageze ikabuga rero mvamo njya mu modoka ntekereza ukuntu ngiye kujya ikabarondo na zango zose nanyuzemo hanyuma ndangije nicara mu modoka ndavuga ngo uko byamera kose ndangende nicare mu itongo ry'iwacu ariko nyine se najya he handi ku iwacu ahari iwacu ndamanuka njye pfo kubaturanye ngeze babona mpindurukanye ibikapu barambaza ati kuje ndavuga ni urugo rurananiye bigenze gute se ndavuga ni kubyara byaranze narahicaye ndahaba iminsi irisunika ndangije mbona ubuzima ndimo ntago mbushoboye umutima urambwira ngo isubirire kwa wa mugabo
subirayo wijyane wenda ugize imana niyo utabukira umugore mwaruriya rugo niko umutima wanjye wambwiraga wenda wajya ukora imirimo muri ruriya rugo Imana ishimwe dufite Imana ni ukuri ndimo ndabivuga kugira ngo we wumvaga ko ibyawe bitagishobotse ushobora kuba urimo guterwa ubwoba n'ibyo urimo gucamo uyu munsi ndagira ngo nkubwire ngo komera ntaho yagiye narahagurutse negura bya bikapu ndongera ndicyura ndababwira ngo reka ngende ndavuga base rura rugo nge ndwiberamo ninjira imana nyemerere nge mpaba simpabe nk'umugore ariko nibereyo niko byagenze naraje ngize imana ngeze mu rugo nsanga ntago ari mu rugo njya kumurebera iwabo ngeze iwabo nsanga yicaye mu nzu muri saro abari umbona bwa mbere arambwira ngo ejidi nguraje ndamubwira ngo ndaje ngo imana ishimwe minsi yari isunitse rero ndongera ndakomeza mbana n'umutware wanjye bigeze ku myaka icyenda icyo gihe yararangije secondaire nari ndi hano mu mujyi wa Kigali hanyuma umunsi umwe twicaranye turimo tuganira arambwira ati rero nagira ngo nkubwire irindi jambo ndamubwira nti nguteze amatwi arambwira ngo nagira ngo nkubwire ko nabyaye ndamubwira ngo ni byiza ndabanza mfata umwanya wo kubitekerezaho arambwira ngo narabyaye ndamubwira ngo ni byiza ntukajye ufata umwanzuro uhubutse nujya wumva ikintu kigeze mu matwi yawe ntukajye uhita usubiza ku kanya jya ubanza ugire gutuza muri wowe naratujije ndangije ndamubaza ngo ese umwana wawe ari hehe arambwira ngo mfite umwana w'amezi arindwi w'umuhungu umwana wanjye ari Bugande na mama we ushize natanze ubuhamya bwanjye abantu bandika muri comment barangije baravuga ngo reka bikubeho ni wowe watumyaza ariko Imana ishimwe mujye mukora byiza ntacyo bitwaye gukora neza ni byiza umutware ndangije ndamubwira nti rero ibyiza genda ujye kuzana umwana na nyina ubashyire hafi babe aho ngaho byibuze bizajya bituma umenya amakuru y'umwana tubijyaho inama mutware rero afata itike ajya Bugande ajya kuzana umwana na nyina baje rero ntago yamujyanye aho twari twabivuganye ntago yamugiye iwabo ahubwo yaje mu rugo njyaho nari nagiye mvuyeyo ngeze mu rugo kumva yari afite urufunguzo rwo mu rugo ngeze mu rugo nsanga wa mudamu yahageze ndetse n'umwana ninjira mu nzu ndabasuhuza bwira umutima wanjye ngo umutima wanjye tuze mujye mu Rwanda bucece hanyuma rero ninjira mu nzu ndateka ndabakira n'abandi bashyitsi bari bari mu rugo bwije rero nari nzi ko wenda babashyitsi nibataha na wa mudamu ari butahe ntago yatashye ahubwo yasigaye aho ngaho bafata icyumba kimwe n'umwana biba ngombwa ko tubana mu nzu Imana ishima ariko dufite Imana itabara abayo hanyuma ndangije nyine ndaganduka mba nyine umudamu wo mu rugo noneho cyacyubahiro se mvuge ngo buracyari kigihari ka gaciro se burana ari nkigafite aya hanyuma nyine umudamu n'umwana mu rugo ngiye ndakunda nkajya nkora ibisabwa byo mu rugo kora imirimo yose yo mu rugo ateka nahisha ngashyushya amazi y'umwana yiwe ndagwa nduka mba umugore wo mu rugo ndavuga ariko data wanyisize nawe mugore wera mugore aryamye mugore wera mugore aryamye ajya guhaha ngateka nkaganduka byose byose Imana ishimwe iyo najyaga mu rusengero ngiye mu materaniro nahingukaga hariya
Imana yo mu ijuru igiba umugisha. Umwuka wera nakubwira ngo iteraniro ni muhaguruke dusenga uje ubikora gutyo. Haraba bafite ibibazo baje kuruhukira hano. Umunsi umwe umutware twicaye arangije ambwira ati Imana yampaye akazi mu ntara kandi ntago nagusigana n'uyu mudamu. Umudamu agomba kugenda. Akagenda nawe ugasigara. Ndavuga nti Imana ishimwe. Umudamu arangije rero aragenda. Amaze kugenda uwo munsi njya mu materaniro saba gushima Imana. Shima Imana mbwira Imana ngo ndagushimye. Umunsi umwe rero nari maze kugenda ndimo kujya ku isoko hari utuntu data yari yaramaye two gukora ndi mu modoka mu gitondo cya kare saa 11 za mu gitondo turi mu modoka turi muri taxi yuzuye hanyuma tugeze ahantu bita kuri 19 ndimo njya ahantu bita Kabuga ngongana n'indi modoka imodoka nari ndimo nicaye nyuma ya shoferi ni njyewe jenyine nakomeretse uko nakomeje mfasha gasaka me karimo amafaranga na telefone abandi bose bancaga hejuru bava mu modoka njyewe nahise nshika igufwa ry'ukuguru ry'umurundi kuguru kw'ibumoso n'umunwa wanjye uhita ucika hanyuma abandi bose bava mu modoka bajya hasi yewe urumva bankuye mu modoka banteruye bankira hasi birasi yaraje rero irantwara abandi urumva bahise bakomeza bajya ku isoko ariko njye ndakomereka jenyine ya kwa muganga rero umunwa barawudoda bamaze kudoda ni gufuka ryanje bankiriraho sima ifunze kuguru kuvasi ku kirenge kugera hejuru mu itako barangije baranyura banjyana mu rugo ahantu twabaga yari inzu ntoya Imana ishimwe bansasiye rero muri saro icumba twararagamo cyari gito cyane turangije bankiraho ngabankira makamatera abariho banryamisha inyuma y'urugi ndahaba rero ntangira kubwira Imana ngo wongere usure wongere ungarukeho kuko nari ngeze mu bundi buzima butari bworoshye nari ngeze nanone mu bundi butayo urumva ibintu byose barabinkoreraga kwa rukunterura kwa rukuma ibyo kurya binombye ntangira kuba kundi musozi nanone wo kubana no gukomereka umutware wanjye urumva icyo gihe yari umunyeshuri ntabwo byari byoroshye umuntu umwe umunsi umwe arimo kumanagura mu mugongo arangije arambwira ngo ari kuri mu gihano cy'Imana yewe ariko abantu mutabyara murahanwa we aze mujye murinda ururimi rurihuta uyu munsi adisa ajya abibona ngira ngo akibuka ukuntu yambwiye mujye murinda ururimi rwanyu mujye mu rwatuza ibyiza Imana ishimwe arambwira ngo abagore mutabyara mugira umva mugira ibihano kweri ibi byose ni ingaruka zo kutabyara ndangije mfata bibiliya yanjye byo joro ndiyeza mbwira amagambo akomeye cyane ariko data mu ijoro nyine yaravyumvaga Imana ishimwe fata bibiliya ndangije ndiyeza nyishyira mu gituza mbwira Imana ngo noneho wansezerera nkagenda kuko aho kurushaho gusatira umunezero ngo ndarushaho gusatira umubabaro nyemerera unyure nitahire ariko Imana yarabirebaga Imana yarabibonaga Imana ishimwe haleluya Imana yacu nishimwe umutware rero arangije aransura aza muri saro kandi amasaha yo kuryama yari yageze urumva yiryamye mu cyumba ariko isaha y'Imana yari yageze araza arambwira ati ndaje kukuraza Imana imwereka umugore mwiza imwereka umugore w'igitangaza ufite iminwa myiza zandodo marayika arazipfuka ntiyazibona haleluya aya dufite Imana indodo ntago zagaragaye yabonaga iminwa myiza abona amaguru y'ibitangaza kandi ukuguru kuri hasima ipima nk'ibiro bingahe ariko ayo maso arahuma Imana imwereka amaguru meza y'igitangaza hanyuma ntangira kwitwara rero nk'umudamu utwite udupome nyine umutware aratumpa hanyuma nyine anyitaho ayiwe ariko gutwita biraryoha we Imana ishimwe mwihangane mwe mutaratwita namwe data bahe gutwita Imana yacu nishimwe iminsi rero iricuma tugejeje inda y'amezi atanu mbwira umutware ngo reka tujye kwipimisha n'abarambiye Imana ishimwe mbwira umutware ngo tujye kwipimisha kugira tumenye icyo dutwite turangije tujya kwipimisha ngezeyo rero barambwira ngo ntwite umukobwa dutangira kugurira umukobwa
turagura ibintu byose turabyegeranya ngejeje indanki ya mezi nk'umunani mbwira umutware wanje nimperekeza tujye mu Bugesera hari umuntu wambaje ngo kuki mu Bugesera ariho washatse kujya kuki utashatse kujya iwanyi kibunga ariho uvuka ndavuga ngo mu Bugesera kuko ariho nabaye ku musozi ndibwa cyane ariho nabwiriwe amagambo nkomeretse ariho nababariye cyane ndumva ariho nshaka kwereka ko natwite Imana ishimwe 17 saa 7 z'ijoro z'ukwezi kwa mbere 2012 muganga arangije arambwira ngo urabyaye ibise kuvuga ngo biraryana ntabwo nabanga ngo hari ibise byandiye oya bakoresheje uburyo nyine bwihuse imana yo mwijuri hereza umugisha abaganga bafasha abadamu bakabyara kuri yababazwe imana igibaho umugisha oya bakora ibyihuse imana yo mwijuri baho umugisha Nukuri batanga abana nyine Imana irabashoboza bakabigenza neza n'abimana ibaho umugisha. Nanjye nabonye nyine bampaye umwana. Muganga arambwira ngo urabyaye. Ndamubwira ngo reba neza. Kuko ntago mu bwonko bwanje najyaga kwa kundi bivuga ngo umubyeyi ngaririmbira umwana atwite ntago najyaga muririmbira. Aya naravugaga ngo nshobora kuba mbirota. Kuko bavuze ko abadamu batabyara hari ukuntu ngo bajya barota ngo akumva aratwite. Ntavuga nti ntashobora kuba haha. Acaceka ntabwo umwana wanjye nigeze muririmbira nta nubwo najyaga nkora mvuge ngo mwana wanjye tuza oya naravuze wite nemba ari wowe nyine nakazi kawe ubimumenye mbwira muganga ntireba uwo mwana ko ari muzima arangije aramureba arambwira ndambwira ntindebera ko afite amaguru n'amaboko arangije arandebera ndeba hirya arambwira ngo ubyaye umwana muzima kandi w'umuhungu umwana muzima w'umuhungu kandi narinzi kari umukobwa ariko kuko imana iraba biri mu mitima y'abantu aya irabihindura irabihindura imana yacu nishimwe irangije nyine nayo irabihindura mbona umwana w'umuhungu babwira umutware atarabyaye niwe wari waraye hanze aho ngaho yicaye ategereje umwana arangije bazana rero byo gufatira mu mwana umugabo ahindana iby'umukobwa ati kuzanye iby'umukobwa ati twaye tuzi ko tubyara umukobwa hanyuma bafata umwana impundu ziravuga 15 nari narayujuje hanyuma ndatahanjya mu rugo nyine njya guhembwa ndangije nyine umutwara mpi gikoma ayiwe mbega we shabira ryo imana ishimwe oya mwababyeyi imwe mwagize imana umwe igikoma rimwe ukakinywa kabiri njye maze kukinywa rimwe kuko mbyaye rimwe none wowe ukinywaye kenshi waramujye mushima imana hari umubyeyi utarakinywa utarahembwa na rimwe hari umubyeyi utarabyara utazi no gutwita uko bimera ntumbwiye ngo iki urumva umuntu twamenyanye iminsi urumva twamenye kwa gatatu ku cyumweru dushakana kwa gatandatu nta mariage ntumbaze ngo dote ibiki ntavyo nari nzi ariko nkajya nifuza agatimba nkaherekeza abantu bakoze ubukwe nkabaherekeza cyane ariko nyine nkabona yewe nkabona ntabwo ubukwe nzabukora ase mugabo mbyahe rimwe mugenzi wanjye abyaye gatatu Ewe nkabona ntangingo yo kundengera yatuma umutware wanjye yemera ko dusezerana. Abimbwiye arambwira ati rero ubu ngubu nyine ngiye kure umuntu dusezerana nyine urumva narabanze yaba ari njyewe ra. Yaba ari njye. Numva icyo gihe twari tumaze imyaka 15. Arangije rero arambwira ati ndumva ari wowe. Imana ishimwe. Ijuru ryaricaye oya nta giterwa ubwoba n'imisozi n'ibibaya n'ibikombe ngo bagusohoye mu nzu n'akazi kawe uzijya uyu muntu aje akambwira ngo urabona ngo mama hirwa ngo rwose ndavuga ntibibemo nyine urumva birenze urumva se hari ibyacitse nta byacitse bibemo none usuragira ngo igutabare gutyo gusa hatageze banza nyine ubivunikire Banzu bibemo banzu kwari kose banzu biruhire mazuru nange zambariranga bakubwiye ko umusirikare bapfa gutera amapeti bagashyira harayakorera aya arayakorera arayakorera imana ishimwe nawe ihangane wabona urimo kuvuza induru ngo yangwira mana ngiye kuyivaho ngimaze igihe ngo reba igihe yabimbwiriye ngo reba igihe yahereye ngo yabimbwiye kanyarira ngo ibimbwira ikadeshi ngo ibimbwirira hehe ngo itinze kunsubiza ayiwe ngasibeshye wivumbura uriveho ureba ibyo ubona nta
imana hamwe wabona wayihungira ahubwo yigumeho cyane kugira ngo amapeti naza abandi batazahabwa aba general ukajya guhabwa agaporari kandi hari abantu muri kumwe ku ikosi wisigara inyuma kandi uri ku ikosi ahubwo rikore neza witerwa ubwoba n'ibyo urimo gucamo abantu bararambiwe gutegereza abantu bararambiwe kwihangana abantu barambiwe inzu y'Imana umuntu aravuga ati reka reka igihe yabivugiye igihe yahereye buri munsi ngaho nisi oya iby'Imana birya barambije barambiwe bakije uko niko kuri kandi umuntu uririmbye aje ngo imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho